Wowe mukunzi wa Blessing Official TV, tugushimira kwiteka ukurikirana ibiganiro byacu, uharanira kwigira amagara mazima binyuze mu byaremwe. Ntituzigera tugutenguha kuko ibiganiro byacu ni ingenzi ku buzima bwawe. Unyemerera uyu munsi nanone tujyane mu gisambu, mu murima. Icyo urimo urabona ni iki? Ni ibyatsi bitandukanye. Ariko ndibanda ku cyatsi bita gutwi kumwe. Ntekereza ko ndamutse nkubajije ngo icyatsi bita gutwi kumwe ni ikihe, ushobora kukinyereka. Bimera ahantu hatandukanye. Wakibonye ni iki koko kimeze nk'ugutwi kumwe? Iki rero ni umuti ukomeye cyane. Turi buvuge kuri iki. Mu Gifaransa bakita herbe boileau, mu Cyongereza bakita Indian pennywort cyangwa se water never wort. Iki cyatsi cyitwa gutwi kumwe kivura ibimeme ndetse n'ibisebe byo ku ruhu. Igihe wakomeretse nta kindi, ushyira umukamato w'amababi mu mazi ari kubira, ukayogesha ku ruhu inshuro ebyiri ku munsi. Ibimeme cyangwa se ibisebe bizakira. Ikindi nanone ni indwara y'umwijima. Twabibonye ko iyi ndwara ishobora kuvurwa n'ishikashike, ariko nanone na gutwi kumwe irayivura. Indwara y'umwijima, igifu kibabara n'agahu kacyo kahishije ndetse na amibe. Fata umukamato w'amababi uwushyire muri litiro imwe y'amazi ashyushye, unywe ikirahuri kimwe. Buri nshuro gatatu ku munsi iminsi icyenda, ubanze urye cyangwa unywe ibifite isukari y'umwimerere, harimo umuneke cyangwa se umutobe. Ikindi ni uko nyine nk'uko twabibonye ivura ibisebe, wanika gutwi kumwe yose ukayisekura ukajya ushyira iyo fu ku bisebe kabiri ku munsi. Wakoze cyane. Yari Blessing Official TV. Mugire ibihe byiza.